Hello friend, uyu nguyu ni umuhungu wanyu Elisa. Noneho hano nje kubigisha uburyo wasettinga telefone yawe ya 20 n'20,000 nyine, warangiza ikazajya ibika umuriro, ikazajya nyine iwukuba kabiri bitewe n'ukuntu yawubikaga, ikazajya iwukuba kabiri nyine. Nimba wumva uri interested ko tuzajya twiga twigana tujyana, kanda subscribe, share na comment. Ngaho twagiye, uraza uscrollinge umanuka gutya, uraza ushake setting, dore ngiyi, uyikandeho, numara gukanda kuri setting yawe, uhite uzamuka ujye kuri battery uhakande, numara gukanda kuri battery, urahita ubona ahantu handitse battery saver, battery saver, nurangiza uhite nawe waclicka, noneho urahita usanga hano aka kantu use battery saver gafunze. Wowe noneho icyo urahita ukora, urahita ugafungura. Numara kugafungura, dore urabona ko hejuru hariya ku muriro nyine, ku gataburo k'umuriro, hahise hazamo umutuku n'aga plus k'umutuku. Bivuze yuko ugiye kuzajya ukoresha telefone ikubye kabiri. Nurangiza urahita umbwira icyabaye. Ciao, kora subscribe, share na comment.